Haleluya. Amen. Ndashima Imana cyane muri iki gitondo ko ndi hano. I'm thankful to God in this morning that I'm here. Mperutse kwimariya kwa gatandatu So nakoze ubukwe. I got married this last Saturday. Ndashima Imana cyane, reka dushima Imana cyane. Ndashima Imana muri kino cyanditswe kiri muri Matayo 16 guhera ku murongo wa mbere. I will testify through the verse in Matthew chapter 16. Guhera ku murongo wa mbere, reka twasenga tukageza cumi na gatatu kumeze gatandatu. Ngo abafarisayo n'abasadukayo baraza bamusanga ngo barebe ikimenyetso kivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze. Arabasubiza ati, iyo bugorobye muravuga nti hazaramuka umucyo kuko ijuru ritukura, na mu gitondo muti hazaba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura. Muzi kugenzura ijuru kuko uko risa, ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibihe. Abantu b'iki gihe kibi bishimira ubusambanyi bashaka ikimenyetso, ariko ntacyo bazahabwa keretse icyo Yona abasigaho aragenda. Abigishwa bajya hakurya, ariko bibagiwe kujyana imitsima. Yesu arabasubiza ati, mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'abasadukayo. Bariburanya ubwabo bati, nuko tutazanye imitsima. Yesu arabamenya, arababaza ati, mwabafite kwizera guke mwe, igitumye mwiburanya ubwanyu nuko mudafite imitsima. Ntimurajijuka, ntimwibuka ya mitsima 5 ku bantu 5,000 mwujuje intongo zingahe? Cyangwa ya mitsima 7 ku bantu 4,000 mwujuje ibitebo bingahe? Niki kibabujije kumenya yuko ntababwiye iby'imitsima, keretse ko mwirinda umusemburo w'abafarisayo n'uw'abasadukayo? Nuko bamenya yuko atababwiye ko birinda umusemburo w'imitsima, ahubwo ko birinda imyigishirize y'abafarisayo n'abasadukayo. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'Isiriya ya Filipo, abaza abigishwa be bati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde? Baramusubiza bati, bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza, abandi bati ngo Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, abandi ngo uri umwana w'umuhanuzi. Arabasubiza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ninde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana uhoraho. Amen. Ndashimana cyane kuko nabonye imirimo y'Imana ikomeye. So I'm thankful to God due to many works of God I have experienced. Ngiye ku bwanjye nabiteguraga nkanjye nyine ngendeye ku bushobozi bwanjye, cyangwa se kuri ku marangamutima yanjye, cyangwa se ku byo ndebesha n'amaso yanjye. So I prepared my wedding as in the ability of mine and how I see or I judge things. Ku byabaye byose ntabwo nabyizera ko ari byo bizaba. But what I saw, what happened was totally different from the image I had. Nanjye najyaga numva ngo bati mwana mushyigikira ngo ubukwe gira gute, ariko ngiye ntabwo nabikora nabibonaga. So I used to hear people saying God is responsible, especially for the weddings,
But for me, I was different from that. maze gushyira nunze gusohora invitation nibwo nagiye mbona ibitangaza by'Imana kuko abantu batangira kugenda bitanga. So, but after I released the invitation cards, when the miracles of God started to happen, seeing people pledged. So byarinze bigera ku munota wa nyuma, njyewe n'umuryango wanjye ntabwo bigeze baparticipa cyane, wenda mu binyuze mu ntangiriro nkabona ni njyenyine, nkabona naho turi kumwe, ariko nyuma yaho sinzi ukuntu cyaje guhinduka. So I started alone. My family members were not aware of my wedding, but later God changed things. Turi mu nama ya nyuma nibwo nabonye ko ibintu bihindutse. So in the last meeting of the wedding, the time I saw God is changing everything. Ibyo narateguye byose n'ibyo narapanze ku munota wa nyuma nagiye mbona bigenda bihinduka. So my plans and the programs at the last moment, I saw them changing. Njye nagezeyo mbwira abavandimwe, ndabwira n'ababyeyi, ndabatire mva mbabwire rero ibyo napanze ni ibyo ngibyo, ibindi bizakurikira nyuma muzabyirengere. So I spoke to my family members that my plan was this, but you see the ability of mine is this, but when problems occur, later you are the one to be responsible. Byukuri nabwiye ati ubukwe niburangira singire umuntu mbona aza ankurikira cyangwa se izindi nkurikizi. So I wanted them after the wedding, please let personally don't see any complaints to me or any problems following me. Kuyo mu nama ya nyuma nararakaye cyane, ungira umujinya, ndababwira mvugana n'abatuka, ndababwira ati ngewe rwose sinshaka kuzabona umuntu wampagarika avuga ati n'umudamu wanjye twitahiyeho ati umuhagarara aho ngaho. So in the last meeting, I was shouting, saying, please you make sure to manage everything well so that I don't see any people stopping I and my wife in the way because of any problems maybe occurred in my wedding. Ariko nyuma yaho nagiye kubona mbona ibintu uko njyewe uko nabyumvishaga mbona birahindutse, mbona ishusho nyine narabihaye, mbona sinzi ukuntu bigenze. So but the miracle happened. The image I had of the wedding of mine changed at the last moment. Imana ikoresha abantu ntazi. And the people used the people, God used the people whom I didn't know even before. Imana yakoresheje abantu mu buryo butangaje, abari hanze abari hehe hose mbona imigisha y'Imana igenda And the people used God used the people amazingly, even those who are abroad, they supported. Ikindi gitangaje ubukwe bwanjye twari tuvuye muri COVID, nibwo twabipanze na madamu, ariko dusanga ko urumva ntabwo iby'imiganda byari bikiriho, dusanga ni itariki ya nyuma nabwo barabisubije by'imiganda. So actually we planned the wedding on the date of Muganda, but we didn't know that Muganda will continue because the planning started in the period of COVID. Ndavuga twicara twe n'abandi bavandimwe turavuga ngo babitekereje, dusanga nyine ni umunsi w'umuganda, ariko turavuga ati rero tubadetermine, turavuga ati ntabwo tugomba guhindura ino zitariki, reka dukomeze. So when the family members gathered, we concluded that this is Umuganda Day, but we determined to not stop or cancel the date. N'ikintu cyaje kubaho, twagize gutya ubona akavura karaguye nko mu masanga, twe twarapanze ko tuzatangira mu saa 5 mu saa 6 gutyo, and it rained at the time to start. Ariko byagiye gutangira nko mu saa 9 gutyo. Tubitangiye gutyo mu saa 9 bati karabaye noneho bya bintu nta bantu turi bubone. So we started actually the wedding around 3 p.m. and I began to worry that people will not attend this. Ariko Imana uri bifite
umugambi wayo, Imana ifite iki plan yayo. So, but there must be the plan of God in everything. Rero muri uwo mugoroba nabonye Imana. So in that evening, I saw God. Byabaye byiza n'uburyo ntatekerezaga. It became very beautifully to the extent I could not imagine. Kuva muri dote kugeza muri reception abantu batashye. From Dori giving to the reception up to the point people going back to their homes. Nari nzi yuko muri reception nta bantu turi bubone kuko twagiye kwifotoza nkaho usabwije, ariko nagezeyo mbona hari abantu benshi. So I had the concern maybe in the reception there will not be people because we delayed to have photos, but surprisingly I saw the tent was filled with the people. Nabonye abantu bari bishimye, abantu banezerewe kuva mu gato, kuva tugitangira amasanga abantu banezerewe bishimye. I saw people joyful and happy since we began up to the end of the wedding. Abazaga bose batashye i Burundi, abinanga babyukiye mu rugo babwira mama avuga ati umuhungu yakoze ubukwe bwiza. So some went back to Burundi country and others in Rwanda, they came home speaking to my mom that your son is special. He had a very beautiful wedding. Byukuri ndashimira Imana cyane kuri icyo kintu, ndashimira kubukwe bwabaye, donc ndashimira Imana cyane. So I can say that I'm very thankful to God. Narishimye n'umuryango wanjye na madame twarishimye cyane, tuhereza Imana, twatashye tuzamura icyubahiro cy'Imana, tubati Imana warakoze kuri imirimo y'itangaza wakoze. I and my wife, we glorified God, saying we are very happy to the amazing works of God He did for us. Twagiye tubona benshi babirwanya, benshi ubukwe bwacu barimo kuburwanya, ariko Imana yakoze ibitangaza. So the fight arose, people against us, against our wedding, but God stood on our side. So abantu benshi tuvuga ko Imana bayitekereza mu buryo butandukanye, bati se Imana we uri iki, urinde? Imana ni Imana. So people could try to imagine whom God is and where He is, but simply God is God. Abantu bitekereza ko nta Mana, ariko Imana irahari. And there are those who doubt that God does not exist, but for me I testify that there is. Byatumye nkunda Imana cyane nubwo yo yabanje kunkunda mbere yuko njye nyikunda. So this gave me the heart to respond to God the same love He loved me before. Njye n'umuryango wanjye twashimiye Imana cyane, byatumye numva nongeye kugira urukundo rw'Imana rwinshi cyane mu mutima wanjye. I and my family, we thank God, and the love of God could be filled in my heart. Ndashimana cyane rero cyanditswe cyera ko nabonye ko ibyo nari mfite Imana yarabikubye. So I'm thankful to God through this scripture that God multiplied the small things I have to the bigger enough to my ceremony. No kugezaho bango no mu mpera no mu ntara z'ubukwe twagiye tubona ama message. And even after the wedding we could receive mobile money. Ndashimana rero itorero ryanjye ryambaye hafi. And I thank God for the church who was closer to me. Ndashimana cyane abagize uruhare mu bukwe bwanjye. And I'm thankful to God because of those who participated in my wedding. Nubwo madamu yarwaye, ariko yambwiye ati mbabwire mwarakoze cyane. My wife is sick, but she told me you thank the church that they did great. Ndashima pasiteri w'amasengesho. I thank our pastor who kept praying for me. Ndashima cyane abagenzi bakoze akazi gakomeye cyane.
And the Genesis did a great job. mubankomera amashyi cyane cyane. We clap for them. Barabyinnye abantu barishima. So they danced and the people were so moved. Ndashima abamama, ndashima abapapa, ndashimira urubyiruko, ndashima mwese, ndabashimira cyane. Imana ibahe umugisha. I thank you, mom, and the youth and the married ones. May God bless you all. Amen. Amen.